Ndi Umukongomanikazi, navukiye mu Ijombo. Ndashishikariza abantu bose, abajene surtout, mugende murwanire igihugu cyanyu. Kiriya ni igihugu cyanyu. Ntabwo twebwe twaremewe kuzicwa gusa, ntabwo twaremewe kujya badusuzugura. Muzarwane kuzageza ku mahoro yanyu, kuzageza igihe tuzabonera hariya iwacu, natwe dutekane, tugire umutekano. Vive M23, vive Makenga wacu, vive bariya bose bose bo ntarondoye amazina. Njyewe ubu ngubu ndi mu rugendo, nzabivuga nitonze. Urakoze mama. Ndabakunda Urakoze cyane. cyane, turagukunda natwe. Amen. Okay, ababwirwa bumvise, reka Ababwirwa tubikore. bumvise. Reka mubikore. Merci, merci beaucoup. Mubikore, nukuri ndabashishikariza kubikora. Je vous en Abana, prie. abana banjye, abuzukuru banjye n'abandi bose, abuzukuru mwese, ntabwo ari abanjye gusa, n'abandi bose bakiri bato n'abuzukuru banjye n'abana banjye bose, mwese mugende murwanire igihugu cyanyu. Bien. Kiriya ni igihugu cyanyu, ni Imana yakibahaye, ntabwo ari Gisekedi wakibahaye. Ntabwo Gisekedi nagenda aje iwabo, aje kurwanira iby'iwabo, natwe dutekane iwacu, turwanire. Urakoze cyane, twumvise kabisa. Mugomba kubyumva neza. Mwabyumvise bana, ndabakunda. Mukunde igihugu cyanyu kandi mukundane, mushyire hamwe, mufatanyirize, mufatanye ku mugozi umwe, mufatanye, mushyire hamwe. Ubumwe burakomera. Iyo mukomeye rero, iyo mugize mubaye bamwe, murakomera. Eh? Isa, merci beaucoup. Merci, ndabakunda cyane. Mwihangane, ni ukuri, mwihangane kandi nimubikora bizashoboka. Urakoze kuduha. Abana bakiri bato, mubikore, mubikore, kandi tubari inyuma. Abakecuru, abasaza, tubari inyuma, turabasengera. Imana yo mu ijuru irahari, iri kumwe namwe. Merci Bizabashoboka. mama, merci vraiment. Amen. Imana ishimwe. Aleluya.